Muga, ndebera uno muntu ikintu yabaye. Ndebera muga, ndebera umuntu ameze nabi. Mana we, kanguka, kanguka muga, ntabara muga, ntabara, tabara, tabara, umuntu yaguye none sinzi ikibazo agize pe. Arasohotse agiye hanze none aguye. Yafashwe ryari? Mu gitondo yari ari muzima, none asohotse agiye hanze mbona araguye. Ni ibi wari uri kumpamagarira weho? Cyane rwose. None ibi byabaye ryari? Ariko wavuze ngo akwigisha ubuganga ukajya uratabara aba bantu. Nimubimbwire, kuko iyi ni ingoni n'ubutwari mwambaye y'aho nzayigeza hose. Niba ari amahoro babyeyi, reka mbikore, nubwo mbona bikomeye mu maso y'abana b'abantu ho birakomeye, ariko reka niba ari amahoro, ni amahoro, ni amahoro, ni amahoro. Niba ari amahoro, reka mbikore. Mwambaye ubutware bwo gukura abantu ikuzimu, ngabakura mu mbaraga z'abarozi bose bise, baba b'amahanga, baba abahekure. Mwambaye ubutware. Iyi ni ingoni y'ubutware mwambaye, ko aho nzagera hose iyi ni ingoni y'ubutware. Iyi ni imbeta mumbaye yo guhangana n'ibibazo byose ndi guhura nabyo, birimo n'ab'amayoberane bose n'abantu bose bakomeye. Ambara, shaka kukumenya. Urindi, urinde, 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 urinde. Ndagufata kuko narangije kukugabirwa n'imbaraga z'ubushobozi nahawe. Ndagufata, ndagufata, ndagufata. Urinde, urinde wowe umaze umuryango. Urinde, ndagushaka, ndagukeneye, ndagukeneye. Woherejwe na bande? Uvuye he? Nahawe ubushobozi n'ubutware, nambitswe imbaraga z'ubushobozi no kwa data no mu ijuru, kandi nahawe imbaraga zose zitumura zigakora ibintu byose bikomeye. Ndagufashe, ndi rutebuka, ninjye rutebuka, n'abatari wowe narabahangamuye. Vayo, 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 vayo. Urinde, uherekejwe na bangahe? Uherekejwe na bangahe? Uherekejwe na bangahe? Urinde, urinde, utokomoka he? Ukomoka ubwo umuryango uragumaze, mbona hari undi wajyanye. Sohokamo, sohoka, sohokamo, gira vuba vuba. Ndi rutebuka, ndaguhangaye mu mbaraga z'ubushobozi nahawe n'imbaraga z'ubutware. Sohoka, sohoka, nakubonye. Bimeze bite? Byagenze bite? Murakoze. Ubu nk'uko murebona umuramukazi wanjye, mu gitondo yabyutse tunywa icyayi, tuya televiziyo. Mu kanya nka saa 3 asohoka agiye ku kazi, ngiye kumva numva araguye, sohotse sanga araguye hano. Ubwo mpita ntekereza ko mu gihe cyashize nta kwezi kurashira, musaza wanjye umugabo we nawe yaguye hano, nawe yarasohotse agiye ku kazi. Uburyo aguyemo nawe nibwo na musaza wanjye yapfuyemo. Ubwo rero niyo mpamvu nakwiyambaje ngo umpamagare no muganga nabonye kuri YouTube kuko ajya afasha abantu bikomeye, nanjye azandebera ikibazo kiri muri uru rugo pe, kuko tumaze igihe kinini nta mwana dufite. Umusaza wanjye yapfuye nta mwana, wari wamaranye imyaka 30 babana, ariko yapfuye nta mwana. Wenda ibyo twarabyirengagije kuko ni umuntu mwiza tubanye neza, ariko ikibazo sinzi ikibazo kiri muri uru rugo pe. Nimba abantu batugiriye nabi, byibura afasha ndebera ikibazo cyaba gihari pe. Bivuze ngo uyu Isano ni muramukazi wawe? Ni muramukazi wanjye, turabana kuko na musaza wanjye twarabanaga atarapfa, kuko hano bari kugwa ahantu hamwe. Ubwo rero wansabira muganga akandebera ikibazo kiri hano. Ndagushimira kuba wanamuzanye kwanza handeberaho ikibazo kiri pe, kuko abantu bose bari kugwa hano. Ngira ngo uyu mugabo ni imirimo yo ndabona arimo aratera, wagira ngo ni nivo ari kubaka inzu ahari. Ubwo aratubwira uko bimeze. Ndashaka kukumenya weho, aho wafatiye umuryango, aho wiciye umugabo, aho ugiye kwicira n'uyu mugore. Urinde ubundi? Urinde? Ndashaka kukumenya. Ubu ni ubugira kabiri. Ndashaka kukumenya aho wafatiye umuryango naho ushaka kwicira uyu mugore wishe umugabo we. Nakubonye, narangije kukubona. Ni muganga Rutebuka, narangije kukubona. Ibuzimu z'ibundu, ngukuye mu maboko y'abanzi bawe, abashakaga kupfa ntibakikubonye. Abo bose bari bakuzengurutse iburyo n'ibumoso ntibakikubonye. Ndakuzikuye, ndi muganga Rutebuka, ngukuyeyo. Vayo! Nge nzemezwa n'ibikorwa, ntabwo nzemezwa n'amagambo. Tsimbuka! Ubu ni ubugira rimwe, ngufatanye n'uyu muntu wakugiriye nawe udashaka kubaho. Ubu ni ubudi, ndi muganga Rutebuka. Abona zikuye ikuzimu ni benshi, abona atabaye ni benshi bari bapfuye kuruta uyu. Vayo, tsimbuka, vayo! Umunsi wawe si uyu, igihe cyawe si iki, igihe cyawe si iki. Tsimbuka, vayo! N'ibiki? Vayo, vayo! N'ibiki kabiri? Vayo, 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 vayo! Wishe umugabo wawe, yashakaga ko nawe akujyana, ariko ndi muganga Rutebuka. Vayo! Kabiri. Vayo, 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 vayo! Amazi. Vayo. Kabiri. Izi ni imbaraga nibaguhereza umwe. Ni muganga Rutebuka. Nahageze, wo humura, tuza, muzanira Amazi ayo umwe. mazi. Kabiri. Muzanira amazi ane. Amazi umwe. Reka bakuzanira umwe, humura. Imbaraga nahawe ni izo gutabara Abanyarwanda, ngatabara abirabura, ngatabara abazungu n'abakomeye bose n'abatari bo nzabatabara, n'abatemera bazemera, kuko natoranijwe n'Imana mu gihe gike ngo ngukorere. To ubu ni ubuzima burenze ubuzima bw'abandi bose bafite ku isi, duhabwa n'imbaraga twatoranijwe, kandi nicyo natongerewe, nagihawe n'ababyeyi, nagihawe n'umurage w'abasogokuruza. Bakivuka bambwira ko nzaragura abantu bose. Nari mvuye urupfu ruranyanga kubera ko mwambwiye ngo nzabondagura abantu. Ndakuraguye, ninjye muganga Rutebuka. Garura umutima, kandi aka kanya ngiye kukwerekana uwagukoreye ibi bintu, kuko namaze kubona aho ikibazo cy'aba bantu bose kizingiye. Ikibazo cy'uru rugo maze kubona aho kizingiye, Kabiri. nubwo utaratsimbuka, ariko ndakikwereka. Nabaye iki kabiri? Humura, humura, wari waguye. Wadada. Kabiri, nizere ko ntambaye ubusa. Oya, oya, urambaye, urambaye, humura. Umva, wowe ukiri mu wowe ukitekereza neza, mureke wicara. Ufate neza, nubwo kandi ikibazo cy'uru rugo cyane kizingiye, kuko narangije kukibona. Bavuma rimwe ndavuma kabiri, bavuma gatatu ndavuma kane. Ninjye muganga Rutebuka, kandi aho nageze hose umugabo w'uru rugo, umutware w'uru rugo yaragiye nawe ngo yaguyemo uyu muryango we bari biciye umugabo, bo bari biciye umugore. Ariko aka kanya ndahageze, namaze kubona aho izi mbaraga z'uyu murozi ziri. Ndagufashe rimwe, iri ni rimwe, iri ni kabiri, iri ni gatatu. Aho wihishe hano ni he? Aho utsindagiye hano ni he? Aho wafatiye uru rugo, aho warutangiriye ni he? Ndashaka kumenya aho warutangiriye. Ndagufata kandi ndanagufitiye. Sogokuru, sogokuru, babyeyi banjye mwambwiye ko muzamfasha mu bintu byose biriho bikomeye. Ndashaka kumenya ahantu hose uru rugo, ndashaka kumenya icyishe umugabo, aho bamufatiriye n'aho bamufatiriye. Umugabo yarafungwa mwa uriya muryango, babibonye ko banda bandi vuba vuba, ariko nako yaranguye muri uyu muryango. Oya, imbaraga zinyeretse ko ikibazo kitari aho. So, ndahabonye ababyeyi, mbonye aho imbaraga, mbonye aho uyu murozi yabafatiriye, ndahabonye. Ni ahase n'ubundi wari wahambwiye sogokuru, kandi imbaraga zanjye z'umuryango rimwe. 2, 3. Yego. Ndagufashe wowe n'ibyo wakoze byose, ngufashe weho. Reka ngutsinde, ngutsindagira, ngusubize ikuzimu, nguvaneyo n'imbaraga zawe zose. Reka ngwakire, ngufate, kuko ninjye muganga Rutebuka n'abatariho n'abatabayo. Urindi urihe? Ibyo wamufatiriyemo byose ndashaka kumenya ninde, urinde wakoze ibi bintu. Vayo, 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 vayo. Narangije kubona. Zanira isuka utangura aha hantu. Reka nkoreshe intoki ya roma. Gira vuba vuba rero. Muri imbaraga, muri ubushobozi, muri ibikenyero, muri ibigwata, muri rubasha, mushobora byose. Ndashaka gufata uyu muntu wari umaze uyu muryango, wishyuye umugabo umuhoye ubusa, yari inzirakarengane, kubera ishyari ubajijije ibintu byose bakoze, ngo ni uko bari gutera imbere, ngo bamaze kubaka inzu nziza. Urinde, urinde, urinde. Ndashaka kugufata. Urinde wakoresheje ibiki kugira ngo urinde, urinde, urinde wowe wakoze ibyo bintu muri uru rugo. Ndi muganga Rutebuka, nahageze, ndi butabazi, ndi butabara, ndatabara, nzatabara abaruke n'abaremerewe, nzatabara abakene n'abakire, nzatabara abanyarwanda n'abanyamahanga, nzatabara abazungu n'abirabura. Uzantabaza wese nzamutabara. Ninjye muganga Rutebuka. Abatemera bazemezwa n'ibikorwa ngora, kuko ibikorwa byanjye bizaruta amagambo. Nzareka bamwe bavuge, abandi banzibye, ariko njye nzagwanisha. Namushyikiriye, have ndawemere gukora. Namufashe, nagufashe, nagushyikiriye wa murozi, nagufashe, nagushyikiriye, nagufashe. Wabikoze uzi n'amanjye, ndaguzi. Rwatsa imbaraga z'uburozi bwawe bwose, ngumenyeho imbaraga, ngumenyeho imbaraga z'ubushobozi, ngumenyeho imbaraga z'ubutware, ngumenyeho imbaraga z'igitinyiro, ngumenyeho imbaraga zo gutabara. Ndakwishe. Fayo, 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 iyi ntego niyo gutwara. Fayo, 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 aho wiciye umuryango, aho, fayo, fayo, nagufashe, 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 nagufashe. Fayo, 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 fayo. Fashe wowe wamaze uyu muryango, wowe wamaze uyu muryango, wishe umutware w'uru rugo. Ndagufashe, ndagushyikiriye, ndagufashe, ndagufashe. Ndi muganga Rutebuka. Mbaraga, mbaraga zimira izindi mbaraga, mbaraga zifata ubushobozi bwose bw'abarozi bose bo ku isi, abambaza abantu, abarara babaroga ku manywa na nijoro. Igihugu cyose, isi yose ibuze amahoro. Abantu basigaye baryama ntibakanguke, abantu basigaye baryama ari imirambo, abantu barakora ntibunguke, abantu bari gucuruza bose bigashya, abantu bari gufata amafaranga muri banki bikarangira bagurishije ibyabo. Mbaraga, mbaraga, mbaraga z'ubushobozi nahawe, mwandoranije ndi umuswa kugira ngo mungere hejuru, ndabara amahanga ngaya. Ndagufashe, ngenda gufashe, ndi muganga Rutebuka, ngwakiranye imbaraga zikomeye, ngufashe n'uburozi bwawe bwose, ndakwakiriye. Tu, ndakuvumye. Tu, guciye amaguru n'amabere. Aho wiciye umugabo w'uru rugo niho nawe ujya kukwica. Tugende, ndagufashe, nagufashe. Wabonye ibintu byinshi umutware w'uru rugo, wabonye ibiva bihitanye umubyeyi. Benshi ni ibibanziza bakangwanya kubera ko ndabara abantu, bakajya kungiraho ibintu bitaciye 12, abandi bakanyinjira bakajya kunzebya n'ibidaciye 12. Ngewe niyemeje gutabara, ndamutabara, ndi muganga Rutebuka. Ndakuvumye ubutazongera kugaruka aha hantu. Kandi iki cyobo wari wacukuriye uyu mubyeyi niho ngiye kugishyiramo. Iki cyobo wacukuriye uyu mubyeyi, ndakurahiye ngiye kukigushyiramo. Weho uko wabikoze niko ngiye kugushyira muri iki cyobo. Ngigushubijemo. Wamuteguye umubyeyi kakijyamo, ariko ngigushubijemo kijyemo. Injira, kijyemo nawe, kijyemo, kijyemo wumve. Reba uburyo uvumwisha umujijije ubusa, inzirakarengane. Ndagufite buno, ndagufashe. Ndangije gutabara uyu muryango. Ibi byose mbikorera kugira ngo Imana izanyibuke. Nda amafaranga uru rugo rwamba yazashobora kugira icyo agezaho, ariko ibi bikorwa Imana izabinyibukireho. Imana igire uko mbatabara nayo izandabare. Yego. Reka mbikwereke. Reba ibyakwiciye umugabo. Reba ibyakwiciye umugabo. Reba ibyakwiciye umugabo, dore ngibi bimaze gukura muri uru rugo rwawe. Ndagusandaje ndi Rutebuka. Uko wishe umutware w'uru rugo ukaba uvuye guhitana n'umudamu wari usigaye ushaka ngo uru rugo rusigare, wajya ngo ni aya mazu uri gushaka, ndayo nguhaye. Ndayo. Biriya nibyo byari biri kundya mu mutwe. Dore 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 ngibi byanyagataga muri wewe bive biguhitanye. Muganga we. Dore. Urakoze nari mvuye we. Reba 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 reba. Ibi wowe ndambara gufite zo kubikoraho, uretse ngewe watoranijwe n'ababyeyi kandi ngahabwa n'izi mbaraga z'ubu bushobozi bwo kugira ngo ibi bintu. Akoze gutabara no muganga. Reba. Uzapfura ukunuka, ndaguhambye nanjye ndabigushubije. Ngushubije ibi bintu. Ndabigushubije. Ndabigushubije. Abantu ntibavugaga ngo ni njyewe mwishima ngo nsigarane umutungo koko. Usigarane umutungo? None si ibi ni wowe wabitabye hariya? Urakoze kuba ubishyize ku mugaragaro. Reba ihembe ryamusonze, dore ngiri ryamukubise. Uri kurireba? Dore ngiri. Dore ngiri iryo bamushinze. Dore. Dore ngiki icyo wahuye nacyo muri uyu muryango, dore ngiki nawe cyari kikwasamye. Dore, dore nguyu. Dore nguyu uwo mushenzi ari kukwiyoberanyamo, dore nguyu. Urinde sha. Ngukuye muri uru rugo, ngukubitiye iburyo n'ibumoso, kandi ngukubise ubutazagaruka muri uru rugo. Ugenda uguruke. Genda, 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 genda. Utazagaruka muri uru rugo.